Tugiye kubagezaho umugani witwa Amaco y'Inda. Kera habayeho umugabo utunze ihene nyinshi. Bukeye ashaka umugore, babyarana umwana w'umuhungu. Uwo mwana amaze kuba ingimbi, ababyeyi be barapfa. Inzara nayo iza gutera muri icyo gihugu. Umwana agatungwa n'ihene ababyeyi be bamusigiye. Bukeye umukobwa wihitiraga arabutswe wa muhungu, aribwira ati: "Wajya kwihakirwa kuri uriya muhungu, yenda yakiriye inzara, ndetse akangira umugore, byabura akangira umuja." Umukobwa arikora aramusanga, amubwira ko ashaka ubuhake. Umuhungu aramurongora, barabana, babaho batunzwe n'inyama z'ihene. Amaherezo ihene ziza gukendera, hasigara imwe gusa. Umugabo akayireba akabura intege zo kuyica, umugore nawe agahora amuteze amaso. Haciye iminsi, nyamugabo yigira inama yo kubaga ya hene, ariko atekereza kuyiharira. Agushakira ubujeni arabwiyegereza, abwira umugore kumushakira umutsima, bisa n'uworosoraga uwabyukaga. Umugabo abaga ihene, umugore arateka, ahishije bararya, ibisigaye umugore arabipfundikira. Umugabo bimurya mu nda. Inyama zitatetswe bazitara ku rusenge nk'uko bari basanzwe babigira, bararyama. Umugore amaze gushyirwayo, umugabo akemura ku bwanwa bwe, yenda ubujeni n'ubwo bwanwa abitera ku kananwa k'umugore, arangije arisinziriza. Bitinze umugore aza gukanguka, yumva ibintu bimuhanda ku munwa, akeka ko ari ikirago kimuhanda. Akoze ku kananwa yumvaho ubwanwa, induru arayidehera ati: "Iri shyano ngushije ndarikwiza he?" Bumaze gucya arabyuka, umugabo yisigaza mu buriri. Umugore atangira gupfuneka yivugisha ati: "Ibi bintu ndabikika nte ko nta mugore wameze ubwanwa?" Umugabo asa n'ukangukiye hejuru, maze abaza umugore bya nyirarureshwa ikimuriza. Umugore yenda uruhu yari yiteye arwikinga mu maso, ati: "Oya, si ukurira." Umugabo aramwegera aramubwira ngo niyihanagura aceceke. Umugore arahora, akuraho uruhu aramwereka. Umugabo yifata ku munwa arumirwa. Bigeze aho umugabo ati: "Mbere kurya ihene uri umugore nabyitaga iby'inzara, nkakwihorera. Ubundi iwacu nta mugore urya ihene, iyo ayiriye amera ubwanwa, nibyo nawe wiboneye." Yungamo ati: "Ariko humura, nzi umuti wamara iryo shyano wagushije." Umugore ashyitsa agatima mu nda. Umugabo nawe ajya kwishakisha imiti, yiyahirisha ibitabonye byose, ikiri imisave, ikiri imibirizi, ikiri imiravumba n'ibindi ntazi. Araza arabihonda, arabivuguta, ashyira ku kananwa ka nyamugore. Ubujeni n'ubwanwa abikuraho. Umugore ararahira ati: "Hehe no kurya inyama z'ihene!" Si njye wahera, hahera umugani. Mukomeze gukora share ndetse na subscribe na like kuri iyi channel kugira ngo dukomeze dukurikirana imigani myiza kandi iryoshye. Murakoze cyane, umugani ugana kariho.